Ndabasuje cyane mwese bakomeje kudukurikirana kuri Zone TV. Nizere neza ko umeze neza mwese aho muri. Nabatameze neza bihangana Uwiteka araza kubigenza neza. Uyu munsi ni kuwa kane tariki 11 z'ukwezi kwa mbere 2024. Uyu mwaka ubwo twiyemeje kuguha amakuru y'abastari nyarwanda. Uyu munsi twanyarukiye kuri Marina kugira ngo tukubwire byinshi kuri we. Uyu mukobwa Marina yakoze byinshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho yaje agakundwa n'abantu batari bacyane mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Uyu mukobwa abarizwa mu muzika, akora umuzika kakahava. Icyatuzinduye cya karikare kugira ngo tukugeze aya makuru, afite indirimbo itarageza amasaha 20. Uyu mukobwa ntabwo yayikoreye mu Rwanda, noneho iyi ndirimbo yayikoreye hanze. Uyu mukobwa atangira gukora umuzika wiwe akiga mu mashuri yisumbuye. Uyu mukobwa yakundaga kuririmba yitabira udutaramo duto na duto twaberaga ku mashuri. Nyuma y'ubutaramo buto yabwaberaga ku mashuri, Marina amashuri yaje kuyasoza, nibwo yicayemo gatoya areba hirya no hino kugira ngo arebe aho yakorera umuzika wiwe. Nibyatsinze cyane nibwo yegereye kwa Badurama bamuhereza akanya kugira ngo agaragaze ibyiwe, bemeye no kumusinyisha kugira ngo atangiye akorere muri Badurama. Iyi Badurama ndizera nashidikanya ko ariyo ya mbere mu Rwanda izamura abahanzi nyarwanda. Uyu Badurama na Demeni yiwe habarijwemo abahanzi benshi, hakiyemo abahanzi benshi cyane bagenda bakura bakagenda bakora ibikorwa byabo, harimo n'uyu nguyu Marina. Uyu Marina akibarizwa muri lebo ya Badurama yabanagamo na Jay Polly nyakwigendera ndetse n'umugabo we bita Mbanda, na Safi yigeze kuhakorera umuzika wiwe ndetse n'abandi benshi cyane. Nari John ubwe nawe yarahakuriye muri Badurama, bakoreye indirimbo nyinshi cyane. Uyu Marina bakoreye indirimbo ya Jay Polly nyakwigenda yo bise I Come In Home, bongeye bakora indi ndirimbo bayita Ikanisa bahuriyemo abahanzi bose, harimo Lee John, harimo Badurama ndetse na Marina n'abandi. Nibyarangiriye aho bakomeje gukora cyane. Jay Polly akimara kuvamo na Marina nyuma yaho gato yavuyemo, atangira gukora imizika yiwe ayikisha kuri cyano yiwe ahakoresha amazina ya Marina. Uyu Marina yakoze cyane, turakomeza turamukunda. Akora n'abandi basitari basanzwe batari muri iyo demeni. Yakoranye na Social Mure indirimbo ndetse n'abandi benshi cyane. Uyu mukobwa udasanzwe waje ugakundwa cyane bitewe n'ikimero kiwe cyiza cyane n'uburanga bwiwe agira burangaza buri umwe wese. CEO niwe waririmbye ati lebo zisigaye zifata abahanzi abafite amagwede nka ba Marina, na lebo izongera gufata umusani ngo ari kuririmba. Uyu muhungu ntabwo yibeshye cyane, uyu Marina indirimbo soye yose irakundwa bitewe n'ubwiza afite, bitewe n'ijwi afite, bitewe n'ukuntu azi kuririmba cyane. Uyu muhanzi Marina bamuvuzeho byinshi cyane, bavuzeho ko akundana na Badurama ariko yaje kubihakana kuko ngo cyari kibahuje n'akazi. Uyu Marina baje kumugereranya na Butera Knowless, ariko uyu Marina bitewe n'uko uburyo yajemo n'ukuntu akunzwe n'ijwi afite, Marina yaje kumuhiga. Butera Knowless bamuvuzeho byinshi bamukompanya n'uyu nguyu Marina, bavuga ati we Butera Knowless ugera kuri stage we ugahagarara gusa. Babaza Marina ati ibi bintu uri kuzana ni ibiki mu Rwanda byo kugera kuri stage ukabyina wambaye gutyo ni ibiki? Uyu Marina yarabasubije ati kugira dukora uyu muzika nyarwanda bisaba kuba twakora ibitandukanye n'iby'abandi, ntabwo nakundwa nje gukora nk'ibya Butera Knowless. Mwebwe mundekere impano yanjye nanjye nkora ibyo numva, kubyina ndabizi
n'ikimero ndagifite mwebwe mu ndeke. Uyu mukobwa Marina baje kumuvugana none ko akundana na n'uyu mugabo witwa Vani Muzika. Uyu Vani Muzika ni umugabo uririmba indirimbo za gakondo. Ni umugabo uririmba neza cyane, abantu bakamukunda benshi cyane. Uyu mugabo waje kuvuga ko akundana na Marina. Aya makuru tuyakura mu kiganiro bakoranye kwa Yago, ari Vani Muzika ndetse na Marina. Uyu Marina ubundi amazina yiswe n'ababyeyi bamwita Marina Deborah. Marina Deborah yaje ari umunyamugishano mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu yakubise amahiti menshi cyane, aho yakoranye n'indi ndirimbo na Masamba, indirimbo nziza cyane yagize miliyoni. Ahangari hit ya tuzinduye rero niyo yakoreye Uganda, yongeye kutuvutura Uganda. Bakoreye indirimbo bayita Ondokose. Ndokose indirimbo iraza kubica bigakika no mu gihugu cy'u Rwanda. Ni indirimbo itaramarisa amasaha 28 nabwira amara umunsi abajya kuyireba. Ni indirimbo yakozwe ni international kabisa, ni indirimbo nziza cyane. Uyu muhanzi Marina ubwo akomeje kwigwiza abafana benshi mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, akomeza gushimira buri umwe wese umufasha mu bihangano byiwe aba yasohoye. Uyu muhanzi yakubise amahiti menshi hano mu gihugu, ni umuhanzi wagiye mu bitaramo byinshi cyane, uzi kubyina cyane kakahava. Amakuru ye twari tubafite, reka tuyasoreza ahangaha. Amakuru ni akagaruka, uwayabagezagaho ni Eric. Mukomeze mugubwe neza, mugire umunsi mwiza. Mwibuke gukora subscribe no gukanda inzogera. Bye bye.